korwa huriye mu kare ka Nyarugenge rwizihiza isabukuru ya mugenzi wabo rwarajwe kuri stade ya Kigali Nyamirambo maze ruhabwa inyigisho n'inzego zitandukanye zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Kuri ubu uru rubyiruko ruravuga ko hari isomo rutahanye nyuma yo kurara kuri stade. Urebye twebwe kose badufatiye natwe twagiye muri restaurant nyine kwiyakira, habajemo akavuyo nyine tutubahirije ya ntera badusaba nyine, turi mu kavuyo kenshi nyine bahita basaba tujyana nyine twese turaza kuri stade. Harimo abantu benshi cyane nyine, bamwe baje muri gahunda zabo, harimo abari baje nyine mu anniversaire, harimo abari baje kwiyakira, twari benshi. Njye isomo nkuyemo nyine ni ukubahiriza amategeko y'igihugu nk'uko minisiteri bidusaba nyine, kubahiriza ya ntera, kugira inda zitateganyijwe nyine kuzirinda. Uwacungaga ibikorwa bya resitora uru rubyiruko rwafatiwemo nawe yafashwe n'inzego z'umutekano aho agomba guhanirwa amakosa yakoze. Arasobanura uko yakoranye n'uru rubyiruko. Baje ari abana 10 batubwira ko baje kwiyakira, turabakira tubaterera intebe, tumaze kubaterera intebe haza abandi bana 10. Abandi 10 baje nyuma baje bazana keke, turababwira ati sizi keke muzanye ko na anniversaire turi bwakire hano bimeze bite. Bahise bajyana ngewe kuri polisi basigana n'abana. Abana barabaza ati se mufite anniversaire, abana barabihakana. Bamaze kubihakana nanjye ngeze kuri polisi kwa nubwo banikinda bati nimbyemera barafunga abana. Ndavuga ati anniversaire nayo, ariko ikosa ryabaye kwakira abana benshi bafite anniversaire babishe. Ni mu gihe mu karere ka Kicukiro ho hafashwe abagabo babiri bafunguye utubari, kandi utubari tutemerewe gukora muri ibi bihe by'icyorezo cya COVID-19. Polisi y'u Rwanda iratangaza ko abatubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ingaruka zigiye kujya zibageraho ako kanya. Izi ngaruka zirimo gufungirwa ibikorwa byabo. CP John Bosco Kabera ni umuvugizi wa polisi. Ibintu byo gukomeza kwigisha abantu, gukomeza kubaha agasopo, ngo kubandikira ngo barinze ku mabwiriza ntibazongere, byarahagaze. Ubu ngubu restaurant izasangamo abantu nk'iyo mwabonye hariya batubahirije intera hagati yabo nk'uko bigenwa n'amabwiriza yagiye asohoka, izagihita ifungwa ako kanya. Ntabwo ari ugutegereza, nta rujijo rukwiye kuba ruhari, kuko amabwiriza arahari arasobanutse agenga buri serivisi zose zemerewe gukora n'akazi kose kemerewe gukora. Ntekereza rero ko nta rujijo rukwiye kuba ruhari. Abajya mu maniveriseri bayareke, ushobora kumva ko wagize isabukuru yawe ukabimenya, ariko ibyo guhuriza hamwe abantu mukanegerana birumva ko bishobora kuzanira abantu akaga. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Profeseri Shyaka Anastase arashimangira ko nta kujenjeka mu kugenzura iyubahirizwa ry'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Mwajyaga mubibona abantu bagiraga batya, haba ari muri hoteli runaka cyangwa mu kabari, muri resitora runaka, bagahura ari itsinda ry'abantu bakabanza bakafata nka ka burusheti kamwe, hanyuma hasigaye amacupa agacicikana, icyari resitora kigahinduka mu by'ukuri akabari. Nagira ngo rwose nsabe abacuruzi bose badukundire, badufashe tubyumve kimwe, kandi banamenye ko aho biza kugenda gutyo tugasanga bimeze gutyo turahafunga nta yindi nteguza. Minisitiri w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije aburira abajenjeka muri gahunda yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 kuko gishobora koreka imbaga abantu mu gihe badahinduye imyumvire. Ndetse iyo ukoze ugerageze kureba uko bishobora kumera mu minsi iri imbere, ugakora projection mu ndimi z'amahanga, nuko muri uku kwezi mu minsi 30 iri imbere ibintu bidahindutse dushobora gupfusha abantu nka 25. Murumva rero yuko igihe cyari gikwiriye kugira ngo abantu bamenye ko ikibazo gihari kandi gikomeye, kandi ko ingamba zafashwe ari ukugira ngo twikubita agashyi twese, buri muntu wese ku giti cye. Iki kibazo uwagifataga nk'aho atari ikibazo gikomeye amenye ko atari ukuri. Mu byumweru bine bishize hamaze gufatwa abantu 556 barenze ku masaha yo kuba bageze mu rugo. Ibintu Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu avuga ko bikwiye guhinduka, kubahiriza amabwiriza bikaba umuco kuri buri wese. Kwizera John Patrick, i Kigali.